Nyine nari ngiye kumureba nsanga arya, nanjye nari ndi kwarura ngo ndye. None se hariya niho urira? Ubwo guteranyaho amajerekani ane, guteranyaho amajerekani ane ku 100, 100 guteranyaho, ubwo nangahe? Ndetse nta nubwo uzi kubara. Bya bintu ndabimenye. Shakaga iki? Nshaka ba nyir'urugo. Ninde? Mabuja. Mabuja wanje? Ndabuhari. Kandi twavuganye kuri telefone akambwira ko ari mu rugo. Kanzi ubwo nyine mbanze nje kumubaza. Nta kibazo. Yambujije kubafungura, ndamubaza. Kingura, ni inshuti yanjye. Oya, buretse. Turaziranye. Buretse mbanze nje kumubaza kugira ngo atazanyirukana, ndago ndi umuhungu mubi. Yewe, uyu mukozi waha nawe aranyuze. Ese ubundi iki kirimo avuga ni icyaheye? Ngagiye kubaza nyirabuja. Icyo kora ni ingwe nawe. Uwanjye ni ugukingura abo abonye bose. Hari igihe nzashiduka banyibye ibintu byose babisahuye mu nzu. Bya Prophet rwose. Umaze kumbwira nyine ngo nimba ntafite, ndashaka kubana namwe, nzagire gute ngo nzigende? Uzitamburiye rwose. Bareke Uzatamburiye. musangire ubuzima bwabo. Ah. Hari ijambo riri muri Matayo ibice 8, umurongo wa 21 Yesu. na 1 Ah. kugera kuri 22, aho Yesu aramubwira ati: "Kurikira, reka abapfu bihambire abapfu babo." Yabwiraga ndetse ngo amukurikire? Yabwiraga, baramubazaga ngo: "Databuja," ngo, "tugiye." Ni abaki babimubazaga? Abigishwa be. Barahari. Nanjye bivuge ngo nanjye nongeye kureka abapfu bahamba abapfu babo, namwe nimugumane, kuko mwese muhanyije ukwemera no kwizera. Sha Prophet, sinzi. Muzibane mu mahoro. Ibyo bintu by'amabibiriya n'ibiki byaraguhinduriye rwose. Ese Jabi, wa mwana ujya utuvomera uri hehe? Kavamahanga se? Yitwa Kavamahanga. We wandakwiye, we ndakura cyane kaza kure sente cyangwa kazagenda iwabo, urankwesha, barajyana uwo mpera na mabuja ntiyamfata gutyo we. Uyu se niwe nyokobuja kandi? Sikarumbaga ibiryo. Wa muto, umeze ute? Meze neza. Okay. Tako wakorera ukuntu aje ankweshebura, nagira ngo njyanye ku isoko. Dore aje antwaye ngo reba uri kutubona gutyo. We! Reka bwerekere, si rero ni gutyo do ngo wajyana ihenera. Rapu si nkuriyemo igitambaro cyari kiguye. Nyokobuja se ari he, Claudine? Ari hariya. Se kutamye ko nateze neza? Wateze neza pe. Nimva neza cyane, wabibonye? Noneho kandi nyine hari ukuntu nyine ari kubibona ariko. Imvugo yabo ngo muravuga ngo mwatwitse ubwo. Umva twatwitse, ntubibona se do? Umva ari hariya. Okay, sawa, karibu. Murakoze. Kajya muri karasi yanjye. Karibu. Uraho Joana? Uraho mama Joana? Uraho Juri? Uraho Ntwari? Muraho neza. Amakuru? Ni amahoro, ni karibu cyane. Amakuru ni meza. Se uriya muhungu nsanze hariya kuri porotaye ni uwahiye? Uriya mukozi uriya muhungu ni umukozi nazanye ngo ajye akora hariya ku gipangu. Umuhungu yari yanze ko ninjira, reka reka, bye yavugaga n'ikirimi ntabazi. Yewe, niko ateye uriya. Yewe, arantunguye pe. Cyokora abanje kwanga gukingura, ariko nibyo, ntabwo yakingurira umuntu wese uwo ari we Niko wese. ateye uriya, ameze nk'umusazi rwose. Akora mutipe ari sharp nubwo ameze kuriya. Akana ameze nk'umusazi. Ari sharp rwose, njye nabonye nta kibazo. Gukoma numva yanze ko ninjira rwose, reka reka, urujya rubanaho ngo agiye kubanza kubaza. Avuga ngo kwa kundi ngo nda. Yewe, arashekeje. Ariko se buriya buriya kiriya kimahwa nyina wa bariya bana? Nyina wa Kavamahanga. Nta kuntu man ntajya aza nyine hano akadukorera nk'amasuku man? Amasuku ibiki, urabona no hanze ntabwo ameze neza, nta kibazo yaba. Uzamubaze nimba yabikunda. Atabyemera se sha, ubona ko kurya atari danger. Kurya ari danger. Njya ngeraho nkabona. Ahubwo se mpora numva ubugari buhumeka, ni ubugari barya bwa buri munsi? Byihorere, nabwo ni intambara. Njyewe bundi nagiyeyo, urumva? Yego. Nsanga abana bakikije isafuriya, bya bikobwa bye bikuru. Kuko ndakazuza ukuntu barwaniraga ubugari n'isafuriya, naritegereje ndaseka ndagasa. Ariko nta kundi, man. Kava amahanga? Ubuzima Kava amahanga. Kava amahanga. Kuba watinze biti? Icara ku Wicara ku meza. meza. Icara hasi. Wicara nawe hasi tuvugane. Karitasi. Harya tukurimo amafaranga angahe? Cyagiye nari navomye amajerekani abiri. Ubwo guteranyaho amajerekani ane, guteranyaho amajerekani ane ku ijana ijana, guteranyaho ubwo nangahe? Ndetse nta nubwo uzi kubara. Niko ahubwo se amafaranga umuntu ayaretse akaguha nk'ikiro cy'ubugari ntibyavamo ko Ahubwo se hari ubwo mwatetse? Nahoze numva ubugari buhumura cyane. Mwabutetse se? Oya, wajya kubwitekera. Yamara ubwo baburya bwose ahita ababwirira n'ubuhumbe n'ububumbe butetse. None se nyine si uba ushaka ibitunga umuryango wanyu, uba ushaka ibyo ufata wenyine? Basa bitunga ariko. Si wowe mukuru nabonye w'umuhungu bagirana? Za nkumi harya ziragukurikira, murakurikirana? Umwe niwe nkurikira. Mama wawe yabyaraga indahekana kabisa, mama wawe yabyaraga indahekana. Erega nuko ikibazo nuko yababyaye adashoboye kubarera, ariko njye nzirera, ariko umuntu ntazi ko ntakirera koko. Nabonye acumbikira. Niko dukeneye indi jerekani y'amazi. Ubwo Prophet niwe ugomba kwishyura uyu munsi, nta mpamvu azajya akoresha amazi duhama tuvoma twe. Yabyo nta kibazo, kumushyira amazi se buryo ko nta bintu. Ugomba kuyishyura amazi. Ubwo araba abaye amajerekani angahe? Atanu. Atanu, ubwo ni Ni amafaranga angahe? 500. Magana 500. Ijerekani ni angahe? Ijerekani ni angahe? Ni 100. Ni 100. Ubwo ngubwo urabibaza Prophet. Mwari mwambwiye ko ari 100. Nta kibazo, nta kibazo. Ariko mu ishuri wagarukiye mu wa kangahe? Mu ishuri wagarukiye mu wa kangahe? Nagarukiye mu wa mbere. Kumva ko amashuri nari nyegerereye pe. Bavuye mu wa mbere segonderi se cyangwa primaire? Nyine hari mu bana. Kamufotora agafoto nzereke babasuje n'abajoba harya ntibakunda amafoto ameze gusa. Ariko Mana nyagasani. Reka mvamahanga muri sare urugo. Niko kavamo. Hari abakobwa bitwa ba Jona bakunda kureba amafoto nk'aya kubera n'abana bo mu mbyeyi. Wazantereteyemo kimwe se? Kavamo ushaka kubazana mu bugari se? Mama ahora ambwira ngo ntabwo ndashaka kandi shaka umukobwa mwiza. Wowe uzashirita umukobwa wicara gutyo se ubwo bigakunda? Uzatereta umukobwa rwose wicara gutyo? Nigeze kurunguruka kavamahanga ariko ubugari yakataga gutya, ewana nk'inusi ikaza gutya. Yafatiraga ifite inzara nawe njye sinzi buriya ibintu by'ibiryo simbikunda, ariko pe buriya nuko nari ifite inzara, ariko n'ubundi bwari buto, ntabwo ari se bwari bunini. Oye, nabona gukata gutya nk'inusu yose ikaba yazira mu gatoki. Ntabwo hari buto ariko. Ibyo by'amafaranga urabibaza ntuze Prophet. Ni ayande rero. Ugenda ubazuzana amazi. Ubazuzana iyo None se ubwo bugari mu ndagenda ntaburiye? Oya, nta kibazo. Bazuzana amazi. Bazuzana amazi. Bazuzana amazi. Bose ariko ni mumumare kabisa. Oya, ntabwo twabumara. Ntabwo twabumara rwose. Yakavamahanga uri hariya rero uraje yajya yicira. Ibintu by'amazi ubundi tugomba kubishinga Prophet. Yanze ko ninjira ngo agiye kuzana nyirabuja, azana umukobwa ntazi. Yari akubwiye bajya kubaza. Yari agiye kubanza kubaza nyirabuja. Mbese nyirabuja yazanye n'ubu? Yazanye umukobwa ntazi uteze ibitambaro mu mutwe. Ubwo niwe waguze yazanye. Uriya ni umukobwa wo mu rugo nawe. Aho aravuga n'ikirimi ntazi niba ari icyahehe. Uriya mutipe ni uwo mu rugerero igisenyi. Kiriya kivuga ni ikigoyi nyine. Ni umuntu wamunzaniye, nanjye munzaniye vuba, sindamenya. Kuriya mutipe nabonye nta kibazo cyari shapu. Bazabaca ku bashyitsi ko nta muntu uzongera kwinjira hano. Uriya mukozi ni mushyashya, ni ukumuganiriza mama muto. Turamuganiriza ajya yakira abashyitsi neza. Umva se. Muze hano mbabwire. Uradushaka? Nyiriwe. Ni karibu naribi. Muze mwumve tubabwire. Ariko mukuremo inkweto. Si nkaho utambaye. Yewe nazo nambaye. Nazo ugira se? Ariko nawe akihanagure kuri gitondo. Nyiriwe. Nyiriwe. Muradushaka. Yego. Nyiriwe. Yego mukomere. Bite byanyu? Muraho mama wacu. Bite se? Hari akandi kantu nibutse. Genda urebe muri firigo. Nta kintu n'iki na kimwe gisigayemo. Za nzoga zose barazimaze. Nta n'imwe irimo. Nakosobanura byo umusaza wanyu avuga. Ngawe ndorere. Mama nukuri aratubeshyira ntabyo twakoze. Ese ubwo ngubwo ubundi bafata gutyo ibyo mubyibuka byumva. Ariko ubundi wajya undekera abana ubwo ibyo kuvuga ni ukuri. Ubwo hageze umushyitsi ubwo nyine nibwo wabibona nibwo wajya muri firigo kureba ibyagiye byabaye. Ntashobora kuba agira imbaraga uyu mama. Gucumba ubugari bw'abana nk'abariya bangana kuri abi inkumi biki. Fata gutyo umwuka ukabona n'abacengeza bageza. Afite imbaraga rwose. Ahubwo mubwira icyo twamushakiraga. Mama we turashaka ko uzajya udukorera amasuku hano mu nzu cyangwa hari no hariya hanze cyangwa ukaduha umukobwa wawe nimba ubutaka. Umukobwa? Simbona ufite inkumi. Wabyikorera? Akazi. Njye nagakora. Kose no gukubura mu mbuga na hehe hose no gukoropana mu nzu. Ese ko uvuga buhoro wajya uzamurishwa? Avuga buhoro. Kandi mba numva iyo uri kuvugana n'abana bawe muba mutongana byaganje. Hari umukobwa uheruka gutambura ngo aramubura ariko nari ndyamye numva yaramwishe njyana nka saa yine gutya. Erega mama bashonje. Reka kubita. Abafite inzara. Arabeshya ariko niba munashonje twanabafasha tukabaha ibyo kurya ntukihagararaho mubyeyi. Gusa umuryango ushobore kuwukunda ubugari cyane. Gukora. Byo kurya gukora se wabirya. Gukora mumbwira akazi. Ni ugukoropa hano mu nzu hose no gukirininga hariya yesi kuhakora amasuku. Twajya tuguhemba ngahe? Oya haba hasa nabi nuko haba hagize gutya bisaba ngo buri munsi umuntu acishemo itorosho. Nabwo waducabira he? Muzajya muba ngahe ahubwo mwereke. Twajya tumuha 5. Niko Jabi uwazajya tubarimo uwabahemba ku kwezi si byakunda. Ntabwo kumwana nta mama ko yayura cyane ariko nta biryo biri mu nkonora. Ibyo ngibyo byamenywa na Profete. Ariko ibyo mu nkono ni wowe ubizi. Si uba wirirwa hano se ko tuvuga ukazamura amarere. Baganirwa muri nkono. Turavuga ukazamura amarere. Wajye kamaze mbabaza akabazo gato. Uriya ni umubyeyi afite abana ahahira umuryango. Urajya mu kabari ukagurisha 20,000 30,000. Urajya guha amafaranga 5,000 umuntu ku kwezi. None wowe ku bwawe urumva twabahemba gute? Tunavuze ati wenda ko tujye tumugenera 3 cyangwa se na 5 wenda cyangwa na 4 bya buri munsi. Ubu se ikiro cy'ubugari kigura wowe 4 wowe wakubaza 4 wabibona ku munsi. Kuyagura indaya. Reka indaya n'iki n'iki. Yanshimishije reka. Ese ahubwo 3 Profete sinzi ibintu byaguhinduye rwose. Wowe ayo tumugenera niwumva ko babaje urenze hayawe. None mama we ni ikirata twajya tuguha kugira ngo bigere. Mubaze njyewe. Nyine njyewe niyo mwajya mumona basi kubera ko hadasa nabi niyo mwajya mumona tuwasaba ariko nkayatahana nkajya gutekera abana. Wabasaba buri munsi. Nta kibazo. Kari meshira. None byarenga bya 5 twari twiyemeje. Ntabwo none se kugira ngo ndindire ukwezi kandi abana baba bashaka kurya. Ese ubundi izi nkumi zawe ntizikora? Oya ntabwo. Ntabwo abana njyewe. Yereka umwana avuga ikibazo afite. Izi nkumi zawe ntabwo zikora. Noze ntabwo bariye. Mama ntabwo twariye. Fata 1000 ugende ugure ikiro cy'ubugari sha. Bose nayazanye. Akira. Nawe ufite inzara nyinshi. Uzana hano amafaranga yanjye. Bose sinamure ibintu mutangiye. Oya wewe humura turaje kubona amazi. Mushiki wawe. Ya mu muhanda. Uvuye he? Wese kura. Reba wampaye akazi. Bosi mama y'akazi. Twamuhaye akazi. Ko gukora iki? Goreti. Karabo. Uri he? Naje. Se uri kugira ute? Se ko mbona usohoka urya bite byawe? Nyine nari ngiye kumureba nsanga arya nanjye nari ndi kwarura ngo iki. None se hariya niho rera?